Ba bandi bafite akabari kabagamo mukubita umwice na muriture na mumanyagure, nizo zibaga zirimo. Hayi nka data, mumanyagure. Iyi ni ikigage umukobwa anywaga. Bigahita bimera gute? Akuragamo byose. Besha, hari igihe nagukubita akanyundo. Si umuntu w'umugabo arabeshya? Kandi witwa uzaba umwana, uzi ko uzaba umwana, ubu uzaba umuntu w'umugabo gute? Utari kumwe n'Imana ntabwo uba wicaye ahangaha. Urabyemera, ntabwo ubyemera? Aho mba mwa utangiye kuntuka. Ese ndabeshya? Iyo mana yawe ushira guhubugaruke. Umuntu ugaba uraraga, iyo mana ihari ibizika ishinzwe iki? Maze iyo mana ko bavuga ko iberaga hose icyarimwe, ku buryo kubera ko incanaga amazi ikanga kumpa iyo fitangaga, nkaburara, kandi iyo mana ihari. Imanzi, iyo mana yanje yirirwaga isinziye da. Ubu ngubu usigaye witwara gute mu rugo? Abanyarwanda reka bakeneye kukumenya, umenye ko wabaye umusitari, abantu benshi barakuzi. Sende twara nka gute mu rugo? Nk'ugukina umupira, hari ibindi. Muruturusa ari guhitwa. Rata mwa bantu mwe, umva ukuntu ibintu bigenda. Nk'ubu ngubu urabona mba mfashe isuka nyine ngiye gukura ibijumba, none igihe ntarasesa ubutaka ngo nkuremo ikijumba, nkabona ibijumba byose hururu, bivuye mu butaka, byuzuye aho ngaho ahantu hose, biruzuye ahantu hose. Mbega ubwo tuvuge ko ujya gutaha inganzo ngo ukure ibumba, ugasanga amazi yagutanze? Naho nguye wa mubyeyi. Ubwo rero ntuzongere gukenera ibyo bijumba none. Hanyuma iyo migozi ikaba iteye muri iki cyumba, ikora iki? Ukavuga ko iyo migozi ikora iki hano, niba wumva ntazarya ibijumba? Ariko se cyangwa se Papa Sava, harya ubwo se ahari ntiyaba akuvangiramo n'aya mazi nyine y'amatubura namwe ya pirate? Umva kandi ubwo wowe ntuje. Akantu kagira umuntu. Si uko bafatwa ngo ni malariya nk'ibyo ngibyo uba uvuga, ubu bikwiye ndimba ubu bizeye ko ibyo by'ubutuburano n'amazi n'ibitunguru. Ahubwo ni wowe uje, ngo ubwo ndaje. Uraje nyine ibyo Ubwo tuvuga ubizi. Ni wowe uje, naho njyewe ndeka, ubwo uranyihaye, nta soni. Abandi Papa Sava arataka kubera ibyiza abona, naho njyewe umwuma warantashye. Sinabana n'umugore utanyara ku buriri. Komeza tubwire iyo nkuru. Wagira ngo ni ku mpeshyi nayo kwezi ahari kutigeze kubaho. Naho wowe rata Papa Sava, umwana burya umuntu ngo yise umwana we basurutare hanyuma wowe ni amahirwe naho se ubwo ngo ndaje, abandi baravomesha, Papa Sava aravomesha akadungera kuzuza ingunguru, naho njyewe ndavoma mu ngunguru nkada simvanemo n'itasi. Rero ngo itasi, navuze igitonyanga. Urumva ako kajogo ndimba, ngo basurutare. Ndimba, reka noneho nkubwire, uyu ntwite nijya uzamwita, noneho nzamwita nta cyarwasaga cyangwa bashishaga iki. Ewe ufite amabuno mato yirinda gusura. Noneho Ntunyumvira? ikibyinge kiboneka. Ntunyumvira? Ngo basurutare. Ntunyumvira? Ngo basurutare ndimba, ngo Papa Sava ngo afite akadungeri, ngo akagenda wakuzuza ingunguru, nibura nawe aragafite. Ese ubundi uba uvomesha iki? Iyo ndosho yawe wagira ngo ni akayiko bayoza ubugoro mu isoko, niyo uba ugira ngo ugende yuzuze ingunguru. Kuri kose iyo asuze arisebya. Umva ye. Erega baravuga nawe ukavuga. Papa Umva. Sava. Umva nkubwire. Reka Ndimba, nkubwire. na Mose ntabwo Imana yamubwiye ngo agende ahagarare imbere y'urutare yifotoze, yaramubwiye ngo nakubiteho iyo nkoni. Wese urakubitisha iki? Bitaho inkoni. Abandi bazana imashini zabugenewe mu guhinga, warangiza wowe ukaza kuzana nyirabunyagwa, warangiza ngo urahebye. Nta soni, ngo muri Sahara ndimba. Ariko koko uzi ko akanwa ari, maze kubona ko ururimi ari inyama yigenga koko ndimba. Inyama Wowe uravoma. Inyama yigenga. Uravoma. Icyo mvuze se kitariho Ubundi ni urinda uvoma, uvomesha iki wowe? Umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa. Amen, amen. Arekura amavangingo, haleluya, y'amazi mugendana acuritse kandi adaseseka. Kanyarenze. Ntabwo sinakubura. Kuri iyo étape ya kabiri niho mutangura kugira gute? Kuyarekura, amen. Ayo mazi bayakura munsi y'agaclitoris gatoya, hari akantu k'agatoboro kataboneka, amen. Umugore cyangwa umengo ashaka kugira gute? Abanyara ni mu mwabumvise. Yesu abaho, amen. Ntabwo uri umwana w'Imana, je te jure, ntabwo uri umwana w'Imana. Cyangwa umengo ushaka gusohoka. Benshi rero bicwa no kwimunyamunya ngo yobagize gute, yoba asohoka. Icupaza ati ndaguha yakanye canke yashushe, menshi canke make. Karongora na koko. Je te jure, ntabwo uri umwana w'Imana. Imirongoranire iri ku rwego rwo hejuru. Arakiborogeje ni ukuri. Ndi kumwe na Bruce. Azana uko badutera imyanda nk'ibi bipuridanse baba bakoresheje bakabita mu mayira, abana bacu bakagenda bagatoragura bakabangama imiti. Tworoherane mu buhe buryo? Njye nta gahunda mfite yo kubana nawe. Basi ubu nshingiye ukwezi nzashaka. Ya no, njye nakurya ugataha, ariko ibintu byo kubana nawe njye ntabwo bindimo rwose. Kwiyamye ujye umpamagara. Umuriro karibwe n'iminsi gahambirwa wangegera uko gisa gusa n'utuguru tubi. Heee. Izuba nabonye Nairobi, sema haleluya, haleluya. Utagize umwete w'igitaramo wonywa inzoga. Ko muraseka? Izuba nabonye Nairobi, umuntu atagize umwete w'igitaramo yonywa agakonje. Kurumva mukabo tuzamureze cyubahiro. Ko murumva mwa basore eri kurumva? Kanyarenze. Karwaye amaso. Harya ni Picu? Oya, iyo ntiyabura kuza. Picu arwaye amaso, ubu nawe bagiye kumujyana kwivuza ibyahangaha Picu. Nawe se bazamubaga? Bagiye kugatwara kukavura amaso no kugateresha inda. Kugateresha inda? Kari mu mihango. Tujya mu mihango. None se ntabwo tubona utundi tugabo twatwo? Nyine ubu ngiye Ni utugabo harya? Ngiye kukatwarira akagabo hano haruguru kagatera inda. Ugiye kugasambanyisha? Aha hari ubuzande ku izina rya Yesu utanera ikintu.